Icazwa aho ngaho, uracyateka? Mabuja, nticazwe ntaso. Icara nyine. Ubwo se ubwo ngubwo ni igiki cyiza uri kunyereka? Mugiye mugiye. Uranyishyura. Kuba ndi mu nzu yawe nibyo byatuma uza umenyera umbwira ngo ngewe nicazwe? Icazwa nyine. Njye se njye iwawe? Ubwo ni iki wumbereye mu Ngo nzu? nicazwe? Wumbereye mu nzu. Ngo nicazwe? Ahangaha warubatse. Siko nta soni Uzi ko mugira? abantu batubatse twagowe. Ufite Mwana. Ufite n'ubwenge buke. Uzi ko washobora no kutamwuvana mu nzu yanjye, ugaturumbuka ukagenda? Mvira mu nzu, simvira mu gihugu. Ntabwo waza usuzugura Sohokeshwa abantu rero. ngo mbw'inzu. Ndavuze ngo sohoka. Nimba warubatse, hari n'abandi bubatse. Nyine Navana jyayo nkajya ujye n'ahandi. kureba abandi Akapana bubatse. kuza wisuzuguzwa abantu Ushaka uko wiboneye. kurwana? Urumva umajije kubyimba. Ahubwo kamubwiza Ubyaye umwana umwe. Nuko usanze Urumva mfite umwana, reka nkubwize ukuri, mabuja. Wamuteretse hasi. Nuko usanze mfite umwana, ako gasuzuguro Kankubwire ngo ngiye kugenda, ariko mu kanya uraje ubona ibigiye kukubaho. Turareba ari njye nawe ninde wubatse izi nzu uri kubamwo ubu ngubu. Uri kunyumva neza ko kimeze neza? Ariko muraza muza mwisuzuguzwa abantu. Ubu ni ubusa, ubu ni ubusa. Ejo bwariduka noneho ukanabubura. Ubu ngubu uba wirata.